Uko washaka TIN number yawe ukoresheje indangamuntu warayibagiwe. Ujya muri Google Search ukandikamo RRA cyangwa se RRA, wamara ukemeza, ukamanuka hepfo ukandika ngo Rwanda Revenue Authority RRA, ukamanuka ukagenda hariya iburyo ukandika ngo "Search for TIN using national identity", ukandika kuri national ID ukayikandaho, ugahita wandikamo nimero yawe y'irangamuntu, cyangwa se ari umuntu uri kurebera ukandikamo nimero y'indangamuntu ya TIN number babuze, cyangwa se iyo TIN number ibaruyeho. Urayishyiramo rwose witonze, uyishyiremo neza witonze. Aha urabona ko usa n'uyirangiza kuyandika, amazina agahita yizana, ugakanda "Show TIN".